Abizeye mu kwizera, kabiri gatatu byinshi birabaye. Umuvandimwe aratane Valozo, kabiri gatatu igikwerere mu bikwerere, w'ingero zitagira akagero, ngerera aratane Valozo Open Five. Ubuzima buzima, nyiri muzima, ndi muzima, buzima cya bwaka byo kwaka ibyiringiro. Umuvandimwe niringiye kwizera, ndizera neza ko tuzongera tukabonana. Ngerero ku bwawe ndiho byo kubaho binyuze mu wo yahanze. Uwo yahanze yari amanzi yamangiye u Rwanda mu Rwanda kwanda nzandira u Rwanda n'andavuye nk'uko yahozeho ni sogokuru umwuzukuru. Ndi urubuto rwashibutse ku mbuto ya karindwi Nyandwi Seti. Ku bwe turiho, turi umuryango mugari, turi bagari, turakomeye rwose. Ibya mirenge ntibyakabaye isoko y'ubutane. Muze umusaza, umubyeyi wanjye mu rupfu, rupfu gupfa ko ntiyapfuye. Ahari arasinziriye, umunsi n'umwe rimwe azakanguka kuri wa munsi dutegereje twebe benshi, kuri wa munsi w'umuzuko. Amambere yari umunyabigwi w'ibigwi bitazibagirana. Abapfa n'abapfa, abapfusha n'abapfushije, mwese aho muri hose rwose mwihangane. Gusa ikiriho cyo cy'uwapfuye yaragiye. Uwabyaye umubyeyi, uwigisha n'uwahanze, nta na rimwe bizigera byitwa ko yapfuye. Twe nidupfa turasinzira. Bene Ngerero, ngerera ingero zitagira akagero, uwo yatanze zigombe zikurikizwa ijambo ku rindi. Isaku nirijya nyesi mujyaho nyejuru bibukwa, kandi uko biri kose Ngerero Jean Bosco yari umugabo mu bagabo, Sera Bosco Esco Cusco. Aho dusigaye ubusizi dusiganye intimba. Ubuzima utarimo buragoye, ubuzima utarimo buragoye cyane ku mukecuru. Umukecuru ndabihamya aratambura akakubona. Imyaka 63 mubana wenyine, sogokuru avuka yavutse rimwe. Ubuzima utarimo buragoye cyane ku mukecuru. Umukecuru ndabihamya aratambura akakubona. Imyaka 63 mubana wenyine, sogokuru avuka yavutse rimwe, ashaka yashatse rimwe, si nka bubu atatashye rimwe. Sinumva yaruvuga ko yapfuye, nawe iwacu wapfuye kuko uroye utaribarutse yarahanze. Ngerero Jean Bosco ni sogokuru ubyara data Twagirayezu Anicet. Avuka yavukiye i Rwanda, mu Rwanda, avuka mu 1940. Yatembutse yashibuka ishoboka na 13. 13 barimo Nigirwa Umugabo Divine, Yovine Mugabo Nejo, Mukamuwe Sylvia, Sylve Kazuyaze, Ayizani Agrippine, Validi Hanganyimana, Anicet Twagirayezu, abo kuri Reje na Grisel Umukundwa. Uwa cumi ba cumi Marina Mariya Bangaheza. Bakurikiye Yozu Yozefu, wa nyuma akaba umuhererezi wa Piyo bazi neza Piyo. Urubyaro rwe ni urw'abuzukuru twuzukurujwe, turi abuzukuru 26, buzukuruza batatu. Ashaka yashatse rimwe, ashaka umugore umwe umwura urutoki, umwe mu magana y'abariho yakunze rwinshi, Nyirangwe neza Pasikaziya Bimariya, nako bemeranya kubana mu 1960. Sogokuru wanjye inzu y'ibitabo ihiye yarasomye, ahera mu yabanza primaire Musanze, yisumbuye bikasubikira Kabgayi. Imushikiro kubaka yarubatse, yubatse kiliziya katolika, yari umukatolika. Abera barakoranye, bakorana mu mabuye y'agaciro, umuhinzi mworozi mu karere ka Muhanga, yabanye neza na benshi. Yatabarutse ku itariki 21 z'ukwa karindwi 2023. Amashimwe, iri shimwe mureke dushimira Grisel.